Gitumye duterana kuri uyu mugoroba turasaba Imana ngo ibiduhe kandi ibidukomereze ndabasuhuza mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo Imana ibahe umugisha umugoroba mwiza kandi turasuhuza n'ababa badukurikiye hirya no hino ku murongo wa internet mu gihe tuza gusenga twibuka mwene data pasiteri yakoze urugendo ajya gusura bene data b'i Rubavu Imana ibane nawe kandi ibane nabo yasanze igihe abera bazinjira tujya tubona umugani w'abakobwa b'abanyabwenge n'aba bapfapfa icyo gihe bose bari bategereje hanyuma umukaraza abanyabwenge barinjira abapfapfa bagiye kugura amavuta nta kindi gitanga ubwenge usibye nta handi uzabukura wabona bw'isi ariko ubwenge tubwirwa ni ubw'ijuru nayo mpamvu mbishaka nawe ubishaka kandi hari n'abajya bavuga ngo ushaka arashobora ariko burya si twebwe tubishaka cyane ahubwo wadutoranyije nicyo yadutoranyije ni nayo mpamvu ujye wibuka ubaze utateranye uti wibuka yuko tugiye gufata intwaro zizatubashisha kuzajya mu ijuru intwaro ni izi ngizi nta zindi
The weapon is this one. Intwaro ni ukumva ijambo ry'Imana ntidupfe kuryumva gusa maze rikagenda riduhanagura none se twahindutse twahindutse kubera ko duteranye because that's why whoever you can see not coming to the service, if you love him or her, you can ask him or her, why don't you come to the service? Duhaguruke dutangire amateraniro yacu. Let us stand up and start our service. Mwene data aradusomera muri Yakobo urwandiko rwanditswe na Yakobo turasoma igice cya mbere dusoma umurongo wa gatanu wonyine niturangiza tujye ku bice bitatu duhere ku murongo wa cumi na gatatu tugeze ku wa cumi na karindwi Yakobo igice cya mbere umurongo wa gatanu wonyine hanyuma tujye mu bice bitatu dusome duhere ku murongo wa cumi na gatatu ariko niba hariho umuntu muri mwe ubuze ubwenge abusabe Imana iha abantu bose itimana itishama kandi azabuhabwa amen bice bitatu murongo wa cumi na gatatu ninde muri mwe w'umunyabwenge kandi w'umuhanga niyerekanishe ingeso ze imirimo ye afite ubugwaneza n'ubwenge ariko niba muhorana amakimbirane akaze mu mitima yanyu mugahorana intonganya ntimukabyiratane ngo mubeshyire ukuri bene ubwo bwenge si bwo bumanuka buvuye mu ijuru ahubwo n'ubw'isi n'ubw'inyamaswa abantu ndetse n'ubw'abadayimoni kuko aho amakimbirane n'intonganya biri ariho no kuvurungana kuri no gukora ibibi byose ariko ubwenge buva mu ijuru irya mbere buraboneye kandi n'ubw'amahoro n'ubw'ineza bwemera kugirwa inama bwuzuye imbabazi n'imbuto nziza butarobanura ku butoni kandi butagira uburyarya amen yewe wa mana we ninde wakwiringiye akagikandura dukunda yewe yewe wa umwami wacu Yesu Kristo uri Imana idahinduka uri Imana yumva uri Imana isubiza uteragije ubwoko bwawe kuri uyu mugoroba mwami kugira ngo utugaburire ntihagire n'umwe wagenda atabonye ifunguro hawe nawe tugirire neza mwami tangirane natwe urangizanye natwe ubane natwe muri byose mu izina ryawe Yesu Kristo urakoze amen mwami wacu Yesu Kristo mana ikiranuka muri byose mana itagira itangiriro n'iherezo ahubwo ni wowe waremye itangiriro rema n'iherezo ni wowe alfa na omega wowe urema bikaremeka ni wowe uvuga bikaba ni wowe mwami ukora imirimo ikomeye kuri buri wese ni weho uri weho ubwiriza ni wowe ufata umutima uwibuye ukawuhindura uw'inyama mwami ni wowe urengera abana bawe aho utabarwa kuba kwarangiye mu maso y'abantu ni wowe mwami udukura mu nzara z'intare ni wowe udukura mu magereza ni wowe udukura mwami mu myobo y'intare ni wowe waduhamagaye aho twari babi uduhindura bera turabigushimira mwami ntabwo twari dukwiye kwitwa abakristo mwami twari abo gutabwa ariko waraduhamagaye nk'uko abwiye Yeremiya uwasanze ari mu ivata yigaragura yabuze n'uwamusiga amavuta ariko uramubwira ngo nabeho
none mwami natwe suko twari dukwiriye ahubwo ijambo ryawe ni ryo ritubeshejeho ubishimirwe ubihimbarizwe mana ishobora byose ujye udukomeza mwami ninjya kugwa umfate mwene data najya kugwa umufate mushiki wanjye najya kugwa umufate umukozi wawe najya kugwa umufate kubera ko murimo n'uwawe ntabwo ari umuntu urakoze kugorwa uyu munsi utangirane natwe urangizanye natwe tugushyize mu biganza umugaragu wawe ugiye gukoresha mwami umwuka no mu mubiri umwambika imbaraga mwami umushoboze kugira ngo tubone umugisha kandi nawe abone umugisha abana bawe bateranye ntago baje kureba umuntu ahubwo baje bagusanga kandi waravuze ngo babiri cyangwa batatu bateraniye mu izina ryawe nawe uguhari ubwo ugenda agenda mu itorero mwami ukore kuri buri wese hagiye utaha atabonye impamba ye atabonye umuti w'uburwayi bwe atabonye igisubizo cy'ikibazo cye twibutse umugaragu wawe pasiteri wacu wakoze urugendo mwami ukuri ugenda imbere The promise you said that we go with us to and fro. If you Murimajiho, Nami has our Korewe, Yinni, Ahuka, who is our Korea Muriwe, man, do in him, Kamisa Kuana Natuke, Kuana Vero, say, Navataka, and you say, Ubasanga, who are in Nami, Ubani Kimbaraga, Yukiria Jambu, Bugamba, has our Hokiranga, Terana Quera, Nami, Ekua Hokiranga, Giza, Ahuka, Habeho, Shishiko, having the negligence of the service. Natwe muri byose igihugu cyacu dusabye abakozi bawe dusabiye umurimo wawe dusabiye Isirayeli twakiriye mwene data uturirisha Namupenda Yesu, namupenda Yesu, namupenda Yesu, asifiwe Namupenda Yesu, namupenda Yesu, namupenda Yesu, asifiwe Thank you.
Alléluia. Banje kubasuhuza izina ry'Umwami Yesu Kristo. Shimira Imana kubera ko yaturinze ikaba yongeye kutugeza kuri uyu munsi. Ishimwe n'icyubahiro bigarukire umwami wacu. Birashoboka ko kuri uyu munsi hari abari bawufiteho intego n'imigambi n'ibyifuzo ariko bakaba batawugejejeho, ariko twebwe Imana yaraturinze. Ni ukuvuga ko igifitanye umurimo natwe hano kuri iyi si, kubera ko igihe cyose Imana igifitanye umurimo n'umuntu hano kuri iyi si ntabwo ashobora kuva mu mubiri. Niyo mpamvu rero Pawulo yanditse akavuga ati, nicyo gituma tugira umwete wo kumunezeza tucyambaye umubiri, kuko mbega icyo ni ikindi cyiciro, ariko icyiciro cyacu cyo kunezeza Imana twambaye umubiri ni uyu munsi. Imana yacu ishimwe kandi ihimbazwe, kandi nibyo tugomba kubyishimira. Kandi igihe cyose tukajya dutekereza yuko mbega hirya y'uyu munsi beyond abatara this day, it is not ours. Abaraha Imana. It is Imana for God. Yonyine niyo ibihaza. God himself is the one who knows the nibyo, tomorrow. Dutekereza nk'abantu, tukifuza nk'abantu, ariko Imana yacu niyo ibizi ejo hacu. Niyo mpamvu Yakobo yatugiriye inama avuga ati, ntimukihandagaze muvuga ngo ejo bundi nzagira runaka, nkundireyo ngire gutya na gutya, ngire gutya na gutya, nkora ibi atoya atahubwo ujye uvuga uti umwami nabishaka tuzakora gutya na gutya, umwami nabishaka tuzakora gutya na gutya. Ibyo ngibyo ni ngombwa yuko igihe cyose twambaye uno mubiri tugomba kubyitwararika, kuko nk'uko tutazi umunsi n'igihe byo kugaruka k'Umwami wacu Yesu Kristo, niko utazi n'igihe uzimurirwa hano kuri iyi si. Iryo ni ibanga ry'Imana. Izo mpande uko arebye, uko tutazi umunsi n'igihe byo kugaruka k'Umwami wacu, ni nako tutazi umunsi n'igihe. Buri wese atazi umunsi n'igihe agomba kuvira muri uyu mubiri. Ibyo ndatekereza yuko twagiye tubyumva inshuro nyinshi, wenda hari n'ababa barabibonye mbona nk'ubone, ariko tujya twumva yuko ushobora no kugira gutya ukanyerera ukikubita hasi ugakubita umutwe ku ibuye ukaburagiye, ushobora kugira gutya kuryama bwajya gutya bajya kureba bagasanga watashye. Mbega hari ingero nyinshi zabo twagiye twumva, ni ukuvuga ngo ejo ntago haba ari ahacu ahubwo uyu munsi. Ni nayo mpamvu n'ibyanditswe bivuga ngo uyu munsi niwumva ijwi ryawe winangire umutima, uyu munsi niwumva ijwi ry'Imana winangire umutima. Kandi turashimira Imana, turashimira Imana kubera yuko twamenye uko Imana ivuga, uko Imana ivuga. Ubundi kera twajyaga dutekereza ariko Imana ivuga ite, ukaba wajya mu ishyamba uvuga uti nzajya gusenga rwose nganire n'Imana mvugane n'Imana, ukaba wajya mu ishyamba ukararayo ugasenga ugategereza ko Imana iza kuvuga ijwi ryumvikana, noneho mukavugana n'Imana mukaganira. Ariko twe twamenye twahishuriwe uburyo tuganira n'Imana, uburyo bwa mbere Imana yashimye
gukoresha kugira ngo iganire n'abana bacu no kunyura mu ijambo ryayo no guca mu ijambo ryayo nibyo ushobora kumva ijwi ushobora gutegeka ariko ahantu hakomeye kandi ho kubahwa ho kwitonderwa ni hamwe no kumva ijwi ry'Imana mu byanditswe byera kuko ijambo ry'Imana riravuga ibi byanditswe byera byanditswe n'abagaragu b'Imana kandi ngo bari bashorewe n'umwuka w'Imana niyo mpamvu umwuka w'Imana niwo washoreye abanditse ibi byanditswe niyo mpamvu umwami yavuze ati nta n'agace k'inyuguti kazavaho kandi ngo uzongera kuri ibi byanditswe Imana izamwongerera ibyago biturutse ahandi oya izamwongerera ibyago byanditse kandi uzakuraho Imana izamukura kuri wa mugabane wa cya giti cy'ubugingo byanditse mu mvaho byanditse mu binyamakuru byanditse but written in the Bible ntabwo ari ibyanditse niyo mpamvu twitonda cyane murabizi aho Imana yadukuye ahantu bagiye batuzanira ibitekerezo byabo n'ibyifuzo byabo nuko babibona kubatiza nudatanga ya bitugusezeranya banza wigira umubatizo amezi atatu kandi bitanditse aha ibyo byose ni ibitanditse aha ariko Imana ishimwe kubera ko yatugaruye mu byanditse ikatuvana hirya no hino aho twari turi twahuzagurikaga tutari mu byanditswe tutari mu ijambo ry'Imana ikaba yaraduhamagaye kugira ngo tuze tuganire nayo mu ijambo ryayo Imana yacu ishimwe kandi ihimbaza icyo nacyo turagishimira Imana ntabwo tubyitiranye mpamvu igihe cyose tuba twateranye tuba twaje kumva ijwi ry'Imana n'ijambo ryayo niyo mpamvu uwirengagiza amateraniro hari igihe kimwe nari nkuze kuvuga ahantu nateraniraga twaragize nk'iteraniro twabona twagize mbega mu gusoza iteraniro nabona nk'uwatubwirije mbega twagize umunezero twubatse mu twubatswe mu ndirimbo mu kumva ijambo mu buhamya twubatswe noneho mu gusoza iteraniro navuga nti utateranye yihanganye kubera iki kubera ko udahari ntacyo wamubaza ntacyo yakunguka mbega mu biba byavugiwe aho ngaho mu iteraniro bibazwa abateranye ntabwo bibazwa utateranye sinzi niba tugerana aho ngaho kandi byubaka abateranye byeza abateranye komeza abateranye ntabwo byakomeza umuntu udahari ariko sinzi niba mubyumva reka mbisubiremo ni ukuvuga ngo iyo twicaye hano muri izi ntebe umubwiriza agahagarara hano akatubwira ijambo ry'Imana ryanditse rikiza ijambo rikiza uhari ntabwo rikiza udahari murabizi yuko ibyanditswe bivuga yuko twezwa n'ijambo ry'Imana iyo dushishikazwa no guteranira hamwe no kugira ngo twezwe n'ijambo ry'Imana nibyo kugira ngo twezwe n'ijambo Imana yacu ishimwe kandi ubu abana b'Imana bezwa mu buryo bateranye hamwe bakumva ijambo ry'Imana Imana yacu ishimwe kandi ihimbazwa nibyo niko bimeze ijambo ryeza abahari rikomeza abahari rihugura abahari ryungura abahari abateranye niyo mpamvu
That's why in the Holy Scriptures, being the time of Moses or in the Psalms, gather together those who love me. Gather together those who love me. God said to Moses, gather to me the elders and I told them my words. In a gathering, in a coming together, that's where God can exhort us and save us and correct us and counsel us. Bring back that thing, that word. The word is the one who guided us, who bring us back, and lead us in the proper way. Praise of God and thank Him. That word. We thank God for it. He did for us wonderful things, and we are happy. Here. That's where you can hear the secrets of God, where outside they don't know. What outside they cannot understand, for us we hear His secrets here. The secrets of God, or the promise of God. For you have given to know the mystery of God, but others, they don't have it. They just told by parables, that's how the scripture says, meaning that if it is a mystery, if you have given to know the mystery of God, and God make us to know His ministry, I think even here in this world, there is no kingdom without mystery or secrets. That's how it is. That's how it is. Before the time we're going to talk, I want to talk with you concerning God has given us the secrets to us. That's how the Paul said. He said, brothers, let me reveal the secrets. You understand that word, the secret. The secret is someone who can come and tell you something here and here. There is a job. They want to give you a job. That's the secret. Then tomorrow you get early in the morning because he gave you a secret. Are you with me? Because the secret is an important thing. You have to be careful and give it value. The secret is something important. You have to give the value. The mystery is an important thing. You have to give the value and protect it. When someone tells you a secret, you have to protect that secret he's telling you. That's how it is. That secret, you protect it. Thank God and praise Him. You can stand up and read the scriptures. Adusomere muri Matayo ibice 27, asome umurongo wa 51 kugeza kwa 53. Matthew. Umwenda ukingiriza hera cyane h'urusengero utabukamo kabiri utangira hejuru ugeza hasi. Isi iratigita, ibitare birameneka, ibituro birakinguka, intumbi nyinshi z'abera bari barasinziriye zirazurwa, bava mu bituro maze amaze kuzuka binjirana mu murwa we, mu murwa wera babonekera benshi. Umutware utwara umutwe w'abasirikare w'abari kumwe n'abari kumwe nawe barinda Yesu babonye igishyitsi n'ibibaye baratinya cyane bati ni ukuri uyu yari umwana w'Imana. Dusomere no muri Yohana
John also. Ibice cumi na kimwe uturutse ku murongo wa cumi na karindwi ugeze ku murongo na karindwi ugeze ku murongo wa mirongo itatu na gatanu. Yesu agezeyo asanga Lazaro amaze iminsi ine mu gituro I Betaniya hari bugufi bw'i Yerusalemu nka stadio 15. Nuko Abayuda benshi bari baje kwa Marita na Maria kubahumuriza kuko musaza wabo yari yapfuye. Marita yumvise ko Yesu aje ajya kumusanganira, ariko Maria asigara yicaye mu nzu. Marita abwira Yesu ati, "Databuja, yaba wari hano musaza wanjye ntaba yarapfuye, kandi n'ubu nzi yuko ibyo usabye Imana byose Imana izabiguha." Yesu aramubwira ati, "Musaza wawe azazuka." Marita aramubwira ati, "Nzi yuko azazuka ku muzuko wo ku munsi w'imperuka." Yesu aramubwira ati, "Ninjye kuzuka n'ubugingo, unyizera naho yaba yarapfuye azabaho, kandi umuntu wese ukiriho unyizera ntazapfa iteka ryose. Mbese wizeye ibyo?" Aramusubiza ati, "Ye Databuja, nizeye yuko uri Kristo umwana w'Imana ukwiriye kuza mu isi." Amaze kuvuga ibyo aragenda ahamagara mwene se Maria rwihishwa, aramubwira ati, "Umwigisha yaje araguhamagara." Abyumvishe ahaguruka vuba aramusanga. Icyakora Yesu yari atarasohora mu kirorero, ahubwo yari akiri aho Marita yamusanze. Abayuda bari bari kumwe na Maria mu nzu bamuhoza, babonye uburyo ahagurutse vuba asohoka baramukurikira, batekereza ko agiye ku gituro kuririrayo. Maria ageze aho Yesu ari, amubonye yikubita imbere y'ibirenge bye aramubwira ati, "Databuja, yaba wari hano musaza wanjye ntaba yarapfuye." Yesu amubonye arira n'Abayuda bazanye nabo barira, asuhuza umutima arawuhagarika arababaza ati, "Mbese mwamushyize he?" Baramusubiza bati, "Databuja, ngwino urebe." Yesu ararira. Abayuda baravuga bati, "Dore nimurebe ukuntu yamukundaga." Amen. Urakoze Mana y'icyubahiro. Thank you, Lord of glory. Thank you. Kubw'aya magambo meza tumaze gusomerwa, arayo tumaze gusomerwa, arayo tutarasomerwa, yose ndakwinginga kugira ngo uyazeho, umwuka wawe aze kuri ibyanditswe, tumaze gusomerwa kugira ngo ugire icyo utubwiraho, ko ndifuza umugabane wanjye, mwene data na mushiki wacu twese hamwe uko twaje hano, twifuza kugira ngo utugenere ibyo ubona ko dukwiriye, kandi Mwami ntiwite intege zacu, ntiwite ubujiji bwacu, ahubwo wite ku rukundo rwawe kuva kera isi n'ubutarane. Uhimbazwe kubera ko uhamagaye ukatuzana kugira ngo tubashe twese hamwe guhurira mu ijambo ryawe, tugendere ubona ko bidukwiriye. Uhimbazwe n'urukundo rwawe mu izina rya Yesu Kristo dushima. Ushobora kwicara. Reka ibindi byanditswe turagenda tubisoma. Nifuje ko tuganira ku byerekeranye amatsinda, amatsinda ane, imizuko ine. Ni ukuvuga ngo hari kuva kera, kuva isi kiremwa kugeza isi irangiye. Ibyanditswe iyo turebye mu byanditswe dusanga biri kutwereka yuko hari amatsinda ane cyangwa se imizuko ine, imizuko ine y'abapfuye. Imana yacu ishimwe kandi ihimbazwe. Tubona yuko umuzuko wa mbere nk'uko Imana ari Imana ya gahunda. Imana ni Imana ya gahunda, kandi niba hari niba twebwe abantu tubara tukabara, Imana niyo izi umubare ya mbere. Imana yacu ishimwe kandi ihimbazwe. Imana niyo izi umubare ya mbere, kubera yuko mbega ihora ari iya mbere mu bintu byose. Imana yacu ishimwe kandi ihimbazwe. Ni ukuvuga
uyu muzuko tumaze gusomerwa mu byanditswe ni umuzuko wa mbere wabayeho ufite imbaraga ufite imbaraga nyinshi n'umuhanuzi awuvugaho avuga ukuntu bene data bo mu isezerano rya kera bamaze kuzuka mu gihe Yesu yari amaze kubazuka umuhanuzi aravuga ngo bagendaga mu mujyi w'i Yerusalemu bagenda gisirikare Imana yacu ishimwe kandi yimbaza. Nukuvuga meaning that nukuvuga meaning that uyu muzuko wa mbere first resurrection muzuko wa mbere first resurrection tusanze hariya muri Matayo find in the book of Matthew chapter 27 ku murongo wa 50 njya bahamaze kwa dusomera That's the first resurrection. Umuzuko wa kabiri rero. The second resurrection. Ari nawo which is ngira ngo tuganireho kuko uwo muzuko w'igihe cyacu. That's the our muzuko. Other resurrection is no niyo twanayibwirwa tukayiganirizwa. Ntabwo itureba igihe cyacu. Kuki kugihutirwa ntibitureba umuzuko. What is important to us is what God is asking. Ari muzuko wa kabiri niwo urimo kutubwira. Umuzuko wa mbere wo mu gihe cya Yesu wo wararaga. The resurrection of the time of Jesus has passed. Sinzi niba tugerana neza. I don't know if you are with me. Uwo muzuko wo warashoje. Imana yacu ishimwe kandi imbaza. Noneho dutegereje umuzuko wa kabiri. The second resurrection. Uwo muzuko wa kabiri ni wo dutegereje vuba aha. Iyo dukurikije dusomye ibyanditswe tukareba uko ibihe byagiye bikurikirana tukareba uko Imana yaremye isi nk'uko umuhanuzi abivuga ko Imana yaremye isi mu myaka 6,000 none tuzi yuko dukurikije uko tugenda tubibara uyu munsi tugejeje mu myaka 6,000 ni ukuvuga ngo umuzuko wa kabiri uratwegereye cyane Imana yacu ishimwe kandi ihimbaza tugomba kuba maso cyane kubera yuko igihe kiratwegereye Imana yacu ishimwe kandi ihimbaza uyu muzuko wa kabiri rero ni wo Pawulo yatsindagiyeho cyane ni wo Pawulo yatsindagiyeho cyane ndetse mu gihe cya Pawulo Even the time of Paul, aravuga ati he was saying, for us he was still alive. Ntabwo tuzabanziriza na hato abasinziriye. We not come first those who are sleeping. Nibo bazabanza kuzuka. Those who are dead will fight the resurrection. Hanyuma natwe abazaba bariho for us that we will be alive will be changed and transformed. And go to our Imana yacu ishimwe kandi ihimbazwe. Praise God and thank you. Meaning that Pawulo kubera ko Paul because iyo Imana When God, ihamagaye ihamagaye umukozi wayo cyangwa se abahamuzi no mu isezerano rya kera iyo ya mu gihe yari igiye gutuma Yesaya yerekwa iryivu ivuka ry'umwana w'umuhungu Yesaya yabibonaga bimwegereye cyane yabonaga biri hafi ye biri hafi biri hafi kandi natwe uyu munsi iyo uri mu ntege nke wumva kuza kwa Yesu ari kera wumva ariko iyo Imana yakugendereje wumva kuza k'umwana You feel the coming of the Lord is very soon, is very near. Ariko iyo wagiye mu ntege nke in the weakness. Tangira gukora imishinga y'imyaka 3,320 gutyo tangira kuvuga uti ndabyibuka tukizera hari akantu k'agapapayi kimejeje imbere y'umuryango gutya imbere y'umuryango gutya noneho kubera ko Imana iba iyo umuntu yizeye Imana hari ukuntu imuha when someone believe there is where God can give him or her the revive and God can call in different ways can call you and believe and baptize now he go on giving you revive and even someone can be followed and baptized when he is full of the power with revive feeling the time is very ikora uko ishaka And God Imana yacu ishimwe kandi ihimbazwe
noneho iryo papayi ringiri ko kuburizera aha ngahoreka nireke I ask myself this purpose going to give the fruits now I saw it mbona rigize ata mbona yambira rahungutse irakuze ngiye kubona mbona rirabye ngiye kubona mbona rigereje igihe ryeze mbona ariko icyo shaka kuvuga ni iki nuko iyi Imana iguhamagaye ubona agakiza kakwegereye you saw the salvation is very near to you you see the mbega kuza kumwami kwe kandi byo byiza and that's bitumunesha you to overcome the sins urimo byumva do you understand ariko iyo Imana itakugendereye muri ubwo buryo no kwihangana kuti bo nzabanye hano repent you can say you repent mwene data nakosheje igihe nzaba mureba tuganire ariko iyo Imana yakugendereye but when God visited you Imana ikugendereye ukabona itangazo ry'uko ejo uzavamo wararukoze ibintu byose ijoro ryose ntabwo wasinze warwambaga umwenda turi ndagushaka ntabwo wasinze turimo turumvikana ibyo ngibyo mbega ibyo tubisanga byose mu byanditswe kuko ni ukuvuga ngo umwana w'Imana ahora buri gihe cyose iyo Imana yamugendereye ahora ashakisha uburyo yakiranuka mu tuntu twose mu dutoya kandi muzi yuko Imana yaduhamagariye kugira ngo twezwe duse n'ijana kuko Yesu Kristo agiye kuza gutwara umugeni ijana niyo mpamvu tugira umwete wo kubana n'abantu bose amahoro gushakashaka uburyo bwose mbega tubana n'abantu bose amahoro tukagira umwete wo kwezwa Imana yacu ishimwe kandi ihimbazwe ni ukuvuga rero meaning that ibyo byose Imana igenda ibikora uko ishaka Isaiah duha umwana w'umuhungu said you have given a son will be a wonderful be a counselor will be our father the road of the peace while seeing it something near to him twebwe abazaba bariho ntabwo tuzabana for us we will be alive we not come first those are sleeping but those one will be resurrected to first then for us to be transformed now we see the time ariko Imana ishimwe kuberako niba yaratashye yatahanye byinshi go home he went with the hope Imana yacu ishimwe kandi himbaza God and praise him Joseph agiye gupfa Joseph when he was going to die umwana w'Imana buri gihe cyose for the children of God every time ni mu gihe Imana imumenyesheje ko agiye gupfa when God tell you that you are going to die apfa yizeye yuko iby'Imana yavuze byose what God said will be fulfilled uti gute Yosefu agiye gupfa when he went to die yaravuze ati he said yabwiye yabwiye abisiraheli bari kwa farao abo mbega yarazi ko bagomba kugira gukomeza gutegereza isezerano aho ngaho wait the promise there in that country ngiye gupfa he told them we will die but ziko Imana itazabura kubakurimo ikabajyana mu gihugu yasezeranije Aburahamu na Isaka na Yakobo Imana ntizabura kubagenderera niyo muramuka mugiye amagufwa yanjye ntimuzayasigemo don't leave it here ntimuzayasige murumva ibyo icyo bivuze ibyo bivuze iki that means ni ukuvuga ngo meaning that amagufwa ye muzayasigye don't leave it n'umukri n'umwana w'Imana nawe wizeye ijambo ry'Imana the child of God who believe the word of God arwanira kugira ngo adapfira mu byaha adapfira mu isi cannot die in the world but can die in the world Imana yacu ishimwe kandi imba ni rwa burupfu bamuhande mu ijambo they can bury him or her in the world mbega apfire muri Yesu Kristo apfire mu ijambo to die in the blood of Jesus Christ to die in the word of God ni kumwana w'Imana buri cyose amera agashaka gukira mu bya never want to die in sins icyo umuntu azapfa aricyo aricyazavuka aricyo n'upfuru musamba ni uzazukura umusamba n'upfuru umujura uzazukura umujura n'upfuru umubeshi uzazukura umubeshi when you die as a liar you reject as a liar when you die with enmity you reject with enmity Mbega ibyo Imana yaremye biratwigisha ntabwo ushobora guhamba Karolina ngo usarure nyirabukara plant the beans and harvest the other seed ntabwo ushobora guhamba you cannot igishyimbo cya Karolina wembo wenda bamwe ntibabizi maybe don't know that kind of bean cyane cyane nka
nk'abantu barimo kuvuga kino gishyira those who are still younger they don't know that kind of gishimbo kijya gutukura gitukura the bean of the red color mbega gitukura tize bean with red color noneho nyirabukara naryo ni gishimbo n'agashimbo ni gishimbo gitoya cy'umukara n'ukuvuga rero ntago wa icyo gishimbo kugira ngo ugitegereze imbuto nyinshi bisaba ko cya gishimbo kibanza ubugingo bukirimo bukazajya kwera igishimbo nka cya kindi cyateye nubwo Imana yahaye itegeko yashyize itegeko ku gishimbo to the bean kikaba gihambwa kikazuka cyamara kuzuka kikera igishimbo cyiza wende cyo wateye ushobora kuba cyari kinahengamye kinagize gute cyarariweho ariko akabuto kanini noneho cyajya kwera kikera ibishimbo niyo mpamvu mu ijuru nta birema bizabayo nta biragi bizabayo There's no deaf persons. N'igishimbo ushobora kugitera hano cyarariwe ariko muri cyo harimo akabuto cyajya kwera kikera ibishimbo byiza. But where to grow other seeds? Ibyo byose ni icyitegererezo kuri twe. That's the example to us. That's the Praise God and thank him. No kuvuga rero. Meaning that umukristo ahora ahora ashakisha igihe cyose kugira ngo utamusanga mu byaha. Cannot find him or her in the sins. Mbega umutima we ntabirega birimo there is something to accuse him or her ntabigushinja ntabigushinja mutima we in your heart imana yacu ishimwe kandi thank God and praise him umwana w'imana wese child of God every time we get to Jesus according to the time you are living in ashaka kugumana ibintu bibi never wants to remain with bad things which is not word ishari urwango umujinya ubwibone kwishira hejuru ntagashaka kubigumana mu mutima we never want to remain in his heart arabyibuka none wa akarinda umutima we ngo uje urinda umutima wawe kurusha ibindi byose more than other things you can protect hano iyo akenshi tubika hari igihe dushyira amafaranga mu byangombwa hano noneho ugashyiramo nk'ibihumbi icumi makumyabiri se iyo ugiye ukagera ahantu cyangwa se hari abantu benshi iyo uhageze kubera ko tuzi ko hari abajura utangira kugenda ufasha niko bigenda noneho waba washyize mu ishakoshi reka mbivuge byose noneho washyize mu ishakoshi niba ari unayitwaye gutya uyijengetse ku rutugu iyo ugeze mu bantu benshi uratangira noneho ku buryo na wa mugozi wawe uzirikisha naho umugozi ukaba wazunguruka ukaba wawushyira na hano kugira ngo umujura nakurure basaba akurure nijoro and pull that turimo turumvikana kubera iki ari ubutunzi burimo hari ubutunzi urinzi burimo natwe rero imana yatugiriye ubuntu yaduhaye ubutunzi bwayo niryo jambo kandi ijambo ni we kristo kuko kristo ni we butunzi bwacu noneho rero ugomba kuharinda cyane mu mutima wawe ujye urinda umutima wawe kurusha ibindi byose birimo turimo turumvikana muzi ko iyo ufite ibintu ahantu ugerageza gushyiraho abazamu to put the guard is the security guard ushira abazamu kagira gute ujudebera ariko ugurinda umutima wawe kuko Imana ishaka agakiza agakiza k'inyuma God wants the Imana ishaka agakiza k'inyuma God never wants Imana ishaka agakiza k'imbere mu mutima God wants the internal salvation in your heart habonwa n'Imana the heart that cannot see by people but only God can see it itorero naho rigeze mu gushaka agakiza k'imbere mu mutima ntabwo rigenda abona abana b'imana bashaka kuba bagira ngo bakore ibintu byiza kugira ngo bemerwe n'abantu bashimwe n'abantu bagire gute gushimwa n'imana gusa bakorera ikintu cyose cyiza kugira ngo bashimwe n'imana niyo mpamvu Yesu yavuze ngo nugire ubuntu ntukavuze ihembe blessing don't say it loudly nugira ubuntu mbega ntugashake kubitangaza byose uzi ko nakoreye iki uzi ko mwene data namuhaye iki uzi ko namukoreye iki uzi ko nagize gutya ariko ngo nugira ubuntu ubugire ndetse Yesu yaravuze ngo akaboko kawe
When you give, ngo akabo akaboko kawe kibumoso, when the, you are left hand, you do not know what the left hand did. Ariko hari bitunanira urugero, but sometimes you can fail to control it. Kandi gusa cyangombwa ni ukubikora nta kigucira urugero, nko kuza bavuze bati uyu munsi ni ukubaka amakaro, urumva ntabwo twajya mu kanijoro kugira ngo abantu batabibona. Tuza ku mugaragaro, mbega hari ibyo dukora ku mugaragaro kubera ko nta kundi byagiye, hari ibyo dutanga ku mugaragaro byabaye gutyo, mbega ariyo gahunda ariko byagenze tukabikora. Icyangombwa ni ukurinda wa mutima, ukirinda kubikora kugira ngo abantu bakurebe, ahubwo ukabikora kugira ngo usohoze ijambo ry'Imana gusa. Imana yacu ishimwe kandi ibyo ngibyo ni ngombwa, tugomba kubishimira Imana itorero ririmo gutunganywa, ririmo kwezwa n'ijambo ry'Imana, turimo gukaraba, turimo kwezwa, turimo kwezwa n'ijambo ry'Imana. Being satisfied by word of God. No kuvuga rero umuzuko wa kabiri, niwo utureba cyane, niwo tugomba kwitondera, ariwo iyo tugiye gusoma muri Bibiliya twahariye. Dusomere mu Bakorinto ba mbere ibice 15. Chapter 15. Nuko hariho imibiri yo mwisi, urumva imibiri yo mwisi ni foto y'iyindi ihari, it's the image of the another body that exists. Nuko uvuga ngo hari indi mibiri, there's another body, kandi umuntu wese azaba afite umubiri we, will have his or her body. Imana yubatse izi nzu dutuyemo, ikazubaka mu babyeyi bacu muri ba mama. Uko byagenze, niko byagenze dukurikije uko ibyanditswe bivuga. Ibyanditswe byabwiye Yeremiya biti, nakumenye ntarakurema mu nda yawe, kandi nakwejeje utaravuka. Repeat it. Ibyanditswe byabwiye Yeremiya, nakumenye ntarakurema mu nda yawe, before I form you in your womb of your mother. Imana siyo yaremye Adamu, the God is the one who created Adam. Now the child in the womb, the God is who creates the baby in the womb of the mother. That's why umuntu adasa n'undi, that the people are not resembled to one another. Everyone his or her own form. Ntekereza ko leta zibihamya, leta zirabihamya, ubwo ujya gufata neza ibyangombwa bakavuga ngo uzaza n'ifoto yawe, uzaza n'ifoto yawe. That's how ikimenyetso cy'uko umuntu adasa n'undi. Someone cannot be like another. Ni ikimenyetso cy'uko burya umuntu adasa n'undi. Umuntu wese afite isura ye. Everyone has his or her umwe ku wundi. Kuko nta muntu ku isi uba yari this earth. But God created the way he wants. Be the front, be the big nose, be the big head or small. We might respect one another because you're the child of God. That's the word of God. God saw it and finally the sister is good. And God saw the brother the way the head is, and you see it is good. Even you have to see it is good. Do you understand that thing?
Imana yacu ishimwe kandi himbaza. Thank God and praise. Umwika muri mafite amazuru manini Imana yararetse ubona ko ari byiza. And God is so good. Ni ugiye kureba ubona ari bibi. Now when you see it is bad. Ujureba nka data. You have to see as your father. Uri mwene data ni kumana yabishatse. That's how God wants. That's how God wants. Undi kamurema afite agazuru gatoya. And one who creates a small nose. That's how God wants. Undi kamurema ari mugufi. Undi kamurema ari muremure. Undi kamurema ari mugari. Ujye uvuga Imana ni kwa yishatse. How to say God, that's how you want. Thanks and glory to you. Be careful, be careful. Imana niyo God is the one who creates everyone. He said, I knew you before you created you in the womb of your mother and killed you before you born. That's true. Thank God and praise Him. Meaning that all of those things, everyone, according to God, he created him or her, when that house was accomplished. The scriptures say, that's how the Paul said we are like houses. Paul said, if our houses of this body will be destroyed, we have another house from God not constructed by the man. We are like houses. That's how Jesus used this spiritual language. He said, destroy this church, this temple. I do this destroy this temple that you see in within 6 days I will construct it again. He was saying his body. Now our body, as Paul said, is the house of the Holy Spirit. Now the God created you in the womb of your mother. When you come out and bring you a spiritual way, the spiritual person, and you put it in that house. Now that house, no one who can destroy it when God allows. That house was constructed by God. No one can destroy it without the permission of God. That's why the trailer can come and pass you, and they find you, the bones are broken, and you find someone is still breathing, and they take you to the hospital. Now you find someone is learning and has healed. Why? Because his or her day was not yet reached. That's why. That's why Jesus said, don't fear the one who killed the body and cannot kill the life. So Satan, what can he do? Can he kill the body only? Even he do it when he had the permission. Satan can kill the body when he have the right or permission to kill it. Don't fear the one who killed the body yet cannot kill the life. He can eat the external person of the flesh and the blood, but the inner person, the spiritual person, cannot be killed. That's why every those who are dead will be resurrected to go in the presence of the throne of the judgment, even if they judge according to what he did when he was still in the body. That's what the scripture said on the Judah. Ngo ugambanira umwana w'umuntu azabonisha. Who accused the son of man will be condemned. Umwami yaravuze ati ugambanira umwana w'umuntu azabonisha. Whoever accused the son of man will be condemned. What would be good to him, he could not be born. Umva icyo kintu. That thing. Do you understand it clearly? No kwanga Imana imuhitiramo kubera ko we azi ingorane zihari. Because he knew how the challenge is there. He knows that there is a judgment in the future. There is a judgment in the future time. Avuga kuri nde ngo icyajyaga kumubera cyiza nuko yari kuba ataravutse kuko utaravutse nta rubanza afite, ariko wowe not have any judgment for you who born and you like uzajya mu rubanza. Wa muntu waje muri iyi nzu, waje muri uyu mubiri, azacirwa urubanza rw'ibyo yakoresheje uyu mubiri. If you ukoresheje, but use this body, that's why our body knows the body to do bad things. It is the body of the Lord. If you twakoze mu mwijima, mu minsi y'ubujiji, niko byanditswe byakozwe mu minsi y'ubujiji, Imana yarayirengagije. Ariko noneho ishyiraho itegeko ryo kwihana. Ishyiraho itegeko ryo kwihana. Ibyanditswe biravuga ngo uhisha ibicumuro bye, ariko ubyatura
akabire. And one who confesses it and leave it will be forgiven. Naho kubyatura ntumireke ubwo so hari imbabazi zihari se don't leave it there's no mercy bisaba ko ubyatura ukabireka confess and leave it ukabireka niho hari imbabazi that's when you Imana have the mercy kandi himbaza thank God and praise him no kuvuga rero meaning that aho ngaho no kuvuga ngo Imana yatugiriye neza God has blessed us kubyerekeranye n'ibindi twambaye this body nkuko ari another body as you have the natural body there's also spiritual body turaza kubireba imbere gatoya Pawulo aravuga ngo niba God said it is a secret ariko bene data bamenera ibanga brother let me give you a secret ariko murumva iryo banga do you understand that secret ko gutesha gaciro ibanga Imana yatubikije don't despise the secret God has given us Nibanga. It is Nibanga. A secret. It is a secret. Others they don't they know. Nire, they can say that they eat and they die because tomorrow you are going to die. There is someone I know. There is a person I know. He had the tuberculosis. He was sick and reached the hard situation. Now you had the jealous and he said this house I want to leave this house you want to sell it you want to sell everything that you can die when he finished everything but he never managed to do it you cannot finish everything you can even leave the single something you come with nothing in this world and you go in nothing none se ubwo ngubwo ko yagurisha inzu n'umwenda yambaye yawugurisha can he sell the house now can he sell even the clothes yawo yawugurisha se n'inkweto ze se even the clothes and the shoes I don't know maybe ariko ntabwo rwose uzabura ibyo usinya nyuma rero ugomba gutuza we gushaka kuba wagenda neza ukagenda uri mu ijambo ry'Imana ukagenda ugasaza utanduranije muri ibyo bisabwa byumenya gusaza utanduranije cyane you have to know to be old in good way utanduranije cyane ugasiga inkuru nziza imusozi umva mushiki wanjye mwene data waba uri mutoya waba ukuze niba uri inkumi rinda ubukumi bwawe Younger, you have to protect your youth. You have to protect your youth. Your sister, the daughter of Jephthah. The father gave the vow and said, I went to battle and I went to battle. Whatever will come of us to greet me, Yefta I will give you as a sacrifice. Now, Agaruka yishe ageze imbere nyireba mugera arimo kuza maze akana ka umwana w'umukobwa arasohoka nyine yitara karimo kubyinira papa nyine Yefta ati mwana wawe Yefta said my daughter I am not happy with you ndakubabaje pe buriya you are not happy with me how He explained to her how he makes the bowl and umwana w'Imana ntabwo bigirirwa ngo afite imyaka myinshi cyangwa mikeya never considered the age but you have to Imana se yizeraga nawe ayuba kubera ko yari azi ko ari mukuri kandi Imana yamuneshereje rwose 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 umuhigo ukakunambira igitambo ukambaye igitambo rwose nta kibazo reka ngende gusa mbega njye gusezera kugira ngo ufite umukuri bwanjye nyine noneho maze nze unkambe igitambo nta kibazo ku mwana w'Imana icyangombwa ni uko aba apfiriye mu ijambo yaba afite imyaka mike cyangwa myinshi igikuru ni uko What's important? Igikuru nuko abapfiriye mija. Is to die in the word of God. Imana yashimwe kandi byose turashimira Imana kubera ko yaduhaye urubyiruko rw'abakobwa beza. Bubaha Imana. Barahari. They are there. Uramenye nubona. Be careful. Be careful. Umwe, babiri, batatu, batanu, cumi bagiye gukunda. Ibyo ntuka bitinde. Don't take your time with that. They are there who are cyangwa se n'abagabo niko bimeze. Or men taking the way they want. That's how it is. Ariko icyo dukora ni uko dusengera bizeye bose. Bakabatizwa mu izina rya Yesu Kristo. Bose bagiye kure. Imugarure mu ijambo. Whoever who has said the word of God to bring back in the word of God, thank God and praise him. We thank God for it. Be quick and go up to that secret. Let's cross here, Anis.
kandi hariho imibiri yo mu ijuru n'imibiri yo mu isi ariko ubwiza bw'iyo mu ijuru burukwabwo n'ubw'iyo mu isi nabwo burukwabwo ubwiza bw'izuba burukwabwo n'ubwiza bw'ukwezi burukwabwo n'ubwiza bw'inyenyeri burukwabwo kuko inyenyeri imwe itanganya ubwiza n'indi nyenyeri no kuzuka kw'abapfuye niko kuri umubiri ubibwa ari ukubora ukazazurwa ari ukutabora ubibwa ufite igisuzuguriro ukazazurwa ufite ubwiza ubibwa utagira intege ukazazurwa ufite imbaraga ubibwa ari umubiri wakavukire ukazazurwa ari umubiri w'umwuka niba hariho umubiri wakavukire hariho n'uw'umwuka uko niko byanditswe ngo umuntu wa mbere ari Adamu yabaye ubugingo buzima naho Adamu wa nyuma yabaye umwuka utanga ubugingo ariko umwuka si wo ubanza ahubwo umubiri ni ubanza hagaheruka umwuka umuntu wa mbere yaturutse mu butaka ari ubutaka naho umuntu wa kabiri yaturutse mu ijuru nkuko ubutaka ari niko nkuko ubutaka ari niko mu butaka niko ubutaka bandi bari kandi nkuko uwijuru ari niko nabijuru bandi bari kandi nkuko twambaye ishusho y'ubutaka niko tuzambara n'ishusho y'uwijuru nuko bene data icyo mvuga ni iki imana ngo mugisha ariko murumvise neza you understand from there ngo nkuko twambaye ishusho nkuko wa muntu w'imbere w'umuntu nkuko yambaye ishusho y'ubutaka as the in the image of the man of the dust, as the image of the man of the dust shall also bear the image of the heavenly man. That's why God has prepared for you a house. You leave this house and you go to another house. Ntekereza ko twese umuntu ajya kwimuka yateguye inzu ari azajya hari umuntu uvuga ngo ndimutse gusa ataza aho agiye bisaba kubanza gutegura uzimukira none ukava mu nzu iwari urimo ukajya mu yindi ariko uba wayitegura wabanje kuyikodesha cyangwa uba wabanje kuyubaka none ukava muri iyi nzu Now you shift from one house to another house. That's how it is. Yuko abafite umubiri n'amaraso bisa batabasha kuragwa ubwami bw'Imana kandi bibora bitabasha kuragwa ibitabura. Reka gatoya reka mvuge aho ngaho. Ngo nuko bene data abafite imibiri n'amaraso bisa. Abafite imibiri n'amaraso bisa. Iryo jambo risobanurwa abafite imibiri n'amaraso bisa. Iryo jambo rivuze ngo abafite imibiri n'amaraso gusa akaba nta jambo bakiriye muri bo ntibazara mu bwami bw'Imana kabisa ubiremo iryo jambo ngo abafite umubiri n'amaraso bisa ntibazara mu bwami bw'Imana bivuze ngo abatarakirije Imana muri bo ntabwo bazaragwa ubwami bw'Imana niyo mpamvu mu isezerano rya kera usanga handitswe ngo nuko intumbi nyinshi z'abera bari barasinziriye zirazuma n'intumbi nyinshi z'abera zari zarasinziriye zirazuma n'abitondeye ijambo ry'Imana bakarigenderamo bakarishyira mu bikorwa abo ni bo Yesu yasanze yagiye gukura ikuzimu barazuka intumbi nyinshi z'abera bari barasinziriye zirazuma Imana yacu ishimwe kandi ihute dore mbamenera ibanga ntituzasinzira twese ahubwo twese tuzahindurwa buretse gatoya first wait ngo dore bene data mbamenere ibanga mbamenere ibanga urumva iryo banga iryo banga rero ushobora kurikinisha hanze bazi yuko iyo umuntu apfuye biba birangiye ariko wowe wamenye ibanga yuko biba bitarangiye ndumva imvura ituroboya sinzi niba mubyumva neza I don't know if you are hearing me
nukufuga ngo ni ibanga it is a mystery twari tuzi uko uyu muntu apfuye biba birangiye ariko batwamenye ibanga ryuko biba bitarangiye abapfuye bazazuka ubutazongera kubora Imana yacu ishimwe kandi ihimbaza dore mbamenera ibanga ntituzasinzira twese ahubwo twese tuzahindurwa mu kanya gato ndetse mu kanya ko guhumbya ubwo impanda y'imperuka izavuga impanda izavuga koko abapfuye bazurwe ubutazongera kubora natwe duhindurwe kuko uyu mubiri ubora ukwiriye kuzambikwa kutabora kandi uyu mubiri upfa ukwiriye kuzambikwa kudapfa ariko iyo ubora uyubora numara kwambikwa kutabora n'uyupfa ukambikwa kudapfa nibwo azasohora rya jambo ryanditswe ngo urupfu rumizwe no kunesha warupfuwe kunesha kwawe kuri he warupfuwe urubori rwawe ruri he eh aravuze ngo uyu mubiri ubora numara kwambikwa kutabora ngo nibwo azasohora rya jambo ryarindi ryanditswe rya jambo ryarindi ryanditswe muri buri baruwa y'umugeni ya mbere ya kabiri ya gatatu ya kane ya gatanu ya gatandatu ya karindwi muri buri baruwa handitswe no ngo unesha unesha niho hari ukunesha unesha azambikwa ikamba by'ubugingo unesha urupfu rwa kabiri ntacyo ruzamutwara unesha urupfu rwa kabiri ntacyo ruzamutwara hari urupfu rwa mbere rwizi nyama n'amaraso hakaba n'urupfu rwa kabiri Imana yacu ishimwe kandi ihimbaza urupfu rwa kabiri rw'abantu bazacirwa Imana yacu ishimwe kandi ihimbaza noneho ngo uyu mubiri ubora numara kwandikwa kutabora nibwo azasohora rya jambo ngo urupfu rumizwe no kunesha urupfu rumizwe no kunesha Imana yacu ishimwe kandi ihimbaza ibyo byose tubishimira Imana ibyaha nibyo rubori rw'urupfu kandi imbaraga z'ibyaha ni amategeko ariko Imana igumugisha God bless you ni ukuvuga ngo meaning that subira muri uwo murongo ibyaha nibyo rubori rw'urupfu uretse gatoya ibyaha ni iki ibyaha nibyo rubori rw'urupfu Imana yacu ishimwe kandi ihimbaza niyo mpamvu icyo turwanya ni icyaha icyaha nicyo rubori rw'urupfu noneho natwe intambara turwana niyo kunesha icyaha kuko icyaha cyinjiye muri wowe ruba urupfu rwinjiye muri wowe Imana yacu ishimwe kandi ihimbaza kandi imbaraga z'ibyaha ni amategeko ariko Imana ishimwe iduha kunesha kubwo umwami wacu Yesu Kristo amen ngo Imana ishimwe Imana ishimwe asomye yuko tubyiha Imana ishimwe iduha turabihabwa Imana ishimwe iduha kunesha ku bwa Yesu Kristo Imana yacu ishimwe kandi ihimbaza ibyo byose turabishimira Imana noneho dusomere mu Batesalonike ibice bine Abatesalonike ibice bine tuva ku murongo wa cumi na gatatu umurongo wa cumi na gatandatu kugeza kwa cumi n'umunani kuko umwami ubwe azaza amanutse ava mu ijuru aranguruye ijwi rirenga hamwe n'ijwi rya marayika ukomeye n'impanda y'Imana nuko abapfiriye muri Kristo nibo bazabanza kuzuka maze natwe abazaba bakiriho basigaye duhere ko tujyananwe nabo tuzamurwe mu bicu gusanganira umwami mu kirere nuko rero tuzabana n'umwami iteka ryose nuko mumaranishe imibabaro kubwirana ayo magambo Imana iguhe umugisha
ngo nuko mumaranisha iki mumaranisha imibabaro kubwirana ayo magambo nuko uvuga ngo tuganira aho twicaye aho tugira gute ngo mumaranisha imibabaro kubwirana ayo magambo kuko nta magambo amara umubabaro nta magambo akura wagahinda nta magambo akura umubabaro nta magambo akura wagahinda nta magambo akuraho kwiheba Imana yacu ishimwe kandi ihimbaza ibyo byose turabishimira Imana noneho tugende uwo ni umuzuko wa kabiri uyu nguyu uyu muzuko niwo utureba kandi utwegereye noneho umuzuko wa gatatu rero umuzuko wa gatatu dusomere mu byahishuwe ibice ibice bitandatu ibice bitandatu umurongo w'icyenda kugeza kwa cumi na rimwe ibyahishuwe ndimo nasoza umwana w'intama amena ikimenyetso cya gatatu mbona munsi y'igicaniro imyuka y'abishwe bahowe ijambo ry'imana n'ubuhamya bahamyaga bataka ijwi rirenga bati ayi mwami wera w'ukuri uzageza he kudaca amateka no kudahora abari mu isi uhorere amaraso yacu umuntu wese muri bo ahabwa igishura cyera babwirwa kumara ikindi gihe gito baruhuka kugeza aho umubare w'imbata bagenzi babo na bene se bagiye kwicwa nkabo uzuzuriye nuko mbona amena ikimenyetso cya gatandatu habaho igitsi cyinshi izuba ririrabura nk'ikigunira kiboheshejwe ubwoya ukwezi kose guhinduka nk'amaraso inyenyeri zo mu ijuru zigwa hasi nk'uko umutini iyo unyeganyijwe n'umuyaga mwinshi uragarika imbuto zawo zidahishije ibyahishuwe 24:4 kugeza kwa gatandatu ibyahishuwe bica 20 mbona intebe y'ubwami mbona bazicaraho bahabwa ubucamanza kandi mbona imyuka y'abiciwe y'abaciwe ibihanga babahora guhamya kwa Yesu n'ijambo ry'Imana aribo bataramije ya nyamaswa cyangwa igishushanyo cyayo kandi batashyizweho ikimenyetso cyayo barazuka bibana na Kristo imyaka igihumbi uwo niwo muzuko wa mbere abapfuye basigaye ntibazuka iyo myaka igihumbi itarashira ni ukuvuga ngo uwo ni umuzuko wa gatatu uwo ni umuzuko wa gatatu uwo muzuko wa gatatu twebwe ntabwo tureba urareba ba Abisirayeli bya 144 kuko kugira ngo babone ubugingo bazabanza kunyura mu rupfu niyo mpamvu hari abamarayika bane bo bari mu mfuruka enye ni ukuvuga ngo abo bamarayika ni ukuvuga ngo niho hari mbega barinze aho ngaho reka duhita dusomera mu byahishuwe reka turebe ibyahishuwe reka nze marebe ibyahishuwe dusomere ibyahishuwe ibice ibice birindwi chapter 7 turuka ku murongo wa mbere from verse 1 hanyuma y'ibyo mbona abamarayika bane bahagaze ku mfuruka enye z'isi bafashe imiyaga ine yo ku isi umuyaga uhuha ku isi cyangwa mu nyanja cyangwa ku giti cyose mbona na marayika azamuka iburasirazuba ikimenyetso It was granted to harm the earth and the earth, saying, mm.
n'inzovu enye n'ibihumbi bine Imana iguhe umugisha haraho haraho usomye usomye tutumvise neza hasubiremo haruguru ndagira ngo bahumve neza turuka ku murongo ntacyo turuka ku murongo wa mbere kuko ni ku murongo wa kabiri hanyuma y'ibyo mbona abamarayika bane bahagaze ku mfuruka enye z'isi bafashe iki abamarayika bangahe abamarayika bane four angels imizuko ine four resurrections urumva umubare kane abamarayika bane imizuko ine four angels four resurrections yesa hazi bihumbi bine Jesus feed 4000 Lazaro azurwa ku munsi wa kane Lazarus resurrected in the first day Yesu azashize imyaka ibihumbi bine bigereranywa no kwa kane ku mana mbega umubare kane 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 Now Imana yacu ishimwe kandi himbaza ibyo byose n'ubwiru n'ibanga n'ibyo Imana yadushuriye mu gihe n'iki hanze barashaka ntabwo mu gicu kandi bibabizi ngo abo bamarayika ngo bafashe imiyaga ine hanyuma y'ibyo mbona abamarayika bane bahagaze ku mfuruka enye z'isi bafashe imiyaga ine yo mu isi kugira ngo bafashe imiyaga ine yo mu isi bafashe imiyaga ine ndi amasaha arimo aranjyana kandi nshaka kugira icyo mbivugaho bafashe imiyaga ine urumva imiyaga Imana irayibara imiyaga ine n'umwami ngo ufashe imyuka irindwi y'Imana urumva ko Imana nayo ibara imyuka umwuka umwe umwuka wa kabiri umwuka wa gatatu umwuka wa kane umwuka wa gatanu umwuka wa gataratu umwuka wa karindwi noneho n'imiyaga ine bafashe imiyaga ine kuko umuyaga bivuga intambara ngaho bafashe imiyaga ine niho wari ugeze bafashe mu mfuruka enye z'isi bafashe imiyaga ine yo mu isi kugira ngo hatagira umuyaga uhuha mu isi cyangwa mu nyanja cyangwa ku giti cyose mbona na marayika wundi azamuka ava iburasirazuba afite ikimenyetso cy'Imana ihoraho arangurura ijwi rirenga abwira aba bamarayika bane bahawe kubabaza isi n'inyanja ati ntimubabaze isi cyangwa inyanja cyangwa ibiti tutaramara gukira ikimenyetso mu ruhanga rw'imbata z'Imana yacu ni ukuvuga ngo bari biriya bihumbi ijana mirongo ine na bine kugira ngo ni ukubera iki byabaye ngombwa ko bashyirwaho ikimenyetso ni ikimenyetso kugira ngo bahabwe imbaraga zo kwemera gupfa ku bw'ijambo ry'Imana no kwemera gupfa ku bwa Yesu Kristo Imana yacu ishimwe kandi ihimbazwe noneho hari n'abandi batakaga bavuga bati ariko se mwami uzageza ryari kunyorera amaraso yacu utagira gute ngo umuntu wese muri bo nabo ahabwa igishoro ariko ngo babwirwa kuruhuka ngo bategereze zambata bagenzi babo ari ibihumbi ijana na mirongo ine na bine kugeza igihe nabo bazicwa nkabo urumva ni ukumena amaraso ariko mbere data reka mbabwire ako kakantu urumva Do you hear the blessing you have? For us, the second many of us will be changed. Those who are alive will be changed. Ahubwo imibiri yacu ihinduka ariko bari mu bya bihumbi ijana na mirongo ine na bine n'abandi bishwe bahowe Yesu barimo gutaka ngo barindire imbata bagenzi babo kugira ngo bajye mu cyiciro cya bya bihumbi ijana na mirongo ine na bine babe icyiciro kimwe abo nibo bazagira umuzuko wa gatatu Imana yacu ishimwe kandi ihimbazwe noneho umuzuko wa gatatu umuzuko wa mbere wo mu gihe cya Yesu Kristo umuzuko wa kabiri wo mu gihe cyacu cyo kuzamurwa kw'itorero igihe cyo kuzamurwa kw'itorero icyiciro cya kabiri n'icyiciro cya gatatu bose ibyo byiciro uko ari bitatu kiriya cyiciro cy'Abisirayeli nacyo n'ubwo nubwo kiriya cyiciro cy'ibihumbi ijana na mirongo ine na bine nubwo kitazicarana na Kristo nk'umukwe n'umugeni ariko kibarirwa nacyo mu bera
Imana yacu ishimwe kandi himbaza. Nacyo kibarirwa mu bera nabo nukuvuga ngo bose bazahabwa muri denariyo y'ubugingo buhoraho. Nabo bafite ubugingo buhoraho. Nabo ngo ntabera. Kandi ngo nabo bafite umugabane wo kuzuka kwa mbere ariko kuzuka kwa Yesu Kristo. Ari umuzuko wa kabiri, ari umuzuko wa gatatu, bose baraza bagahurira ku muzuko umwe wo mu izuka ry'igihe cya Yesu Kristo n'intumbi nyinshi z'abera bari barasinziriye zikazurwa, bose babarirwa mu muzuko wa mbere. Umuzuko wa kabiri rero ni umuzuko w'urubanza. Ni ukuvuga ngo bapfuye bose, bose nibo bazazuka barakoze ibyaha, abajura, abicanyi, bagize gute. Ni ukuvuga ngo abo bose bazategereza imyaka igihumbi banzirangire, noneho haboneke kuboneka, haboneke kujya ku ntebe y'urubanza. Dusomere ibyahishuwe bihute, ibyahishuwe. Umuzuko wa kane, tugeze ku muzuko wa kane, ibice 20, tugeze ku murongo wa 7 ugeze ku wa 8. Hanyuma wa 11 kugeza kwa 13. Cyangwa se wakomeze nta kibazo. Turuka ku murongo wa 7. Iyo myaka igihumbi nishira, Satani azabuhurwa avaho yari yarabuhiwe, azasohoka ajye kuyobya amahanga yo mu mfuruka enye z'isi, Gogi na Magogi, kugira ngo ayakoranirize intambara. Umubare wabo ni nk'umusenyi wo ku nyanja. Bazazamuka bakwira isi yose, bagote amahema y'ingabo z'abera, n'umurwa ukundwa, umuriro uzamanuka uva mu ijuru ubatwike. Kandi Satani wayobyaga ajugunywe muri ya nyanja yaka umuriro n'amazu irimo ya nyamaswa na wa muhanuzi w'ibinyoma. Bazababazwa ku manywa na nijoro iteka ryose. Mbona intebe y'ubwami nini yera, mbona niyicayeho, isi n'ijuru bihunga mu maso hayo. Ahabye ntihaba hakiboneka. Mbona abapfuye, abakomeye n'aboroheje bahagaze imbere y'iyo ntebe, nuko ibitabo birabumburwa, kandi n'ikindi gitabo kirabumburwa, ari cyo gitabo cy'ubugingo. Imana yacu ishimwe kandi ihimbazwe. Ni ukuvuga rero ngo abafite umugabane wo kuzuka kwa mbere bose barahirwa, ngo urupfu rwa kabiri ntabwo ruzagira icyo rutwara abameze gutyo. Urupfu rwa kabiri ni ukuvuga ngo urupfu rwo kurimbuka, urupfu rwo kujya kurimbuka ntabwo ruzagira icyo rutwara abameze gutyo. Turahirwa rero twebwe abizeye ijambo ry'Imana, turyitondere kandi tubishyire mu bikorwa, kugira ngo urupfu rwa kabiri rutazagira uwo rugira icyo rutwara. Imana yacu ishimwe kandi ihimbazwe. Gute rero iminota maze kurenzaho iminota nkurikije igihe nagombaga gusoreza, maze kurenzaho iminota mirongo ine nkurikije aho nagombaga gusoreza. Mumpe indi itatu kugira ngo dusome muri Petero. Sinzi niba mubyinye, sinzi niba Imana iguhe umugisha. Ni ukuvuga ngo turebe muri Petero, twebwe ubu turi mu rubanza, twe kubyitiranya. Twebwe iyo twaje imbere y'ijambo ry'Imana, tuba twaje gucirwa urubanza n'ijambo hakiri kare, kugira ngo tutazacirwa urubanza hamwe n'abisi. Ariko reka turebe ibyanditswe, turebe uko Petero avuga. Petero ibice bine, turuka ku murongo wa 17. Kuko igihe kigiye gusohora, urubanza rukazabanziriza mu b'inzu y'Imana. Ariko se niba rubanziriza kuri twe, iherezo ry'abatumvira ubutumwa bwiza bw'Imana rizamera rite? Kandi niba biruhije ko abakiranutsi bakizwa, utubaha Imana n'umunyabyaha bazaba he? Nuko rero abababazwa nk'uko Imana ibishaka, nibabitse uwo muremyi wo kwizerwa ubugingo bwabo, bagumye bakore neza. Amen. Imana iguhe umugisha. Ngo nibabitse ubugingo bwabo uwo muremyi, bakomeze gukora neza. N'ugukomeza gukomeza ngo bakomeze gukora neza, babitse uwo muremyi ubugingo bwabo kandi bagumye gukora neza. Subira inyuma gatoya, subira inyuma ku murongo, turuka ku murongo
turuka ku murongo wa mbere wihute verse 1 ndashaka kugira ku murongo wa gatandatu kuko ku murongo wa gatandatu hatwereka ngo nicyo cyatumye nabapfuye batubanjirije reka subiremo cyane nicyo cyatumye nicyo gituma nabapfuye batubanjirije nabo babwirwa ubutumwa bwiza bacyambaye umubiri kugira ngo bacirwe urubanza bacyambaye umubiri niko agiye kudusomera nicyo cyatumye bagiye bapfa bagiriwe ubuntu bagiye bacirwa urubanza n'ijambo bacyambaye umubiri ni ukugira ngo bitagenda bite kugira ngo batazacirwa uwiteka amwe nabi Imana yatishimwe kandi bagusomera nuko turuka ku murongo wa mbere nuko ubwo Kristo yababajwe mu mubiri muba ariko namwe mwambara uwo mutima we nk'intwaro kuko ubabarizwa mu mubiri abameze abamaze kureka ibyaha kandi ahere ko amari iminsi isigaye akiri mu mubiri atakigengwa n'irari rya kamere y'abantu ahubwo akora ibyo Imana ishaka kuko igihe cyashize cyari gihagije gukora ibyo abapagani bakunda gukora no kugira ingeso z'isoni nke n'izo kurarikira no kunywa inzoga nyinshi no kugira ibiganiro bibi no gusinda n'imigenzo izira cyane y'abasenga ibishushanyo basigaye batangazwa nuko muri ibyo mudafatanya nabo gushayisha no gukabya ubukubaganyi nkabo bakabasebya nyamara bazabibazwa n'uwiteguye guca imanza z'abazima n'abapfuye kuko icyatumye abapfuye nabo babwirwa ubutumwa bwiza ari ukugira ngo bacirwe urubanza mu mubiri mu buryo bw'abantu ariko babeho mu mwuka mu buryo bw'Imana iherezo rya byose riri bugufi nuko mugira ubwenge mwirinda ibisindisha mubona uko mugira umwete wo gusenga Imana iguha umugisha cyane mbonye agombye gukoresha mikoro ebyiri kuko tuba twazanywe hano no kumva Imana iguha umugisha cyane ngo nicyo cyatumye n'abapfuye nabo babwiye ngo nicyo cyatumye ku murongo kuko icyatumye abapfuye nabo babwirwa ubutumwa bwiza ari ukugira ngo bacirwe urubanza mu mubiri mu buryo bw'abantu ariko babeho mu mwuka mu buryo bw'Imana ngo bacirwe urubanza mu mubiri ngo ariko babeho mu buryo bw'umwuka Imana yacu ishimwe kandi himbazwe kandi Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu Kristo Amen. Umwami Yesu azaza kutujyana Yesu Nituba twiteguye azaza kutujyana Yarabisezeranye azaza Yesu azaza kutujyana
kandi humugisha wakiye ijambo ry'Imana n'umutima ukunze wese. Amen. Hari ibanga ry'abizera mu izina ry'umwami Yesu. Amen. Hari ibanga kandi tumajije kwigishwa n'Imana inyuze mu mukozi wayo. Nyuma y'isomo bigenda bite? After lesson, what followed? Nyuma y'isomo. After lesson, haboneka icyifuzo. There is a need. Cyangwa se nyuma y'isomo risanzwe. Or the after normal lesson. Gukora iki? Gukora kwize, gukora isuzuma. There is need to. Abanyeshuri, n'abanyuze mu ishuri, nibyo. N'Imana yacu ishobora gutanga isuzuma. Our God can give us a test. Ariko njyewe ntabwo akanya navuga ngo mufate impapuro. Ariko buri wese akwiye gufata isomo dufashe akaritaha rikamubera impamba. Bisaba yuko isomo tumajije gufata rikubera impamba. Witegereza yuko wafata urupapuro ngo twandike ariko byanditse ku nkingi z'imitima. Yesu yabwiye Mariya aramubwira ngo unyize whoever believe me naho yaba yarapfuye azabaho. Imana iri ku mutima wanjye kuko Yesu natinda nzapfa uzapfa ubwiriza ubutumwa azapfa. Amen. Ibyo biraduhumuriza ngo unyizera. Hanyuma mwibuka harangirije ngo ariko ngo njyewe ndimo ndandika noneho kuri rwa rupapuro kubera ko aravuze ngo ibyaha ni rwo rubori rw'urupfu. Umwana w'Imana ntakora icyaha ariko ashobora kugwa mu cyaha kandi ukababarira. Uwiteka aguha umugisha kandi twese aduha umugisha. Reka duhaguruke twishyire imbere y'Imana. Turabanza turirimbe akaririmbo. Sinzamuvaho, sinzamureka. Oh, yeah.
na mushiki wanjye mbwira imana hari umuzuko wa mbere hari umuzuko wa kabiri hari umuzuko wa gatatu hari umuzuko wa kane ari byose uwiteka yaratumenye kandi yaraduhamagaye kugira ngo tuzabeho iteka Usabe gukira uburwayi usabe ibibazo byawe birangire Imana yateranye natwe ntaho yagiye ntago yirukanye kuba muteka biruta kuba No, we take a thing of all. It is a good job. Praise the power in this evening.
Materaniro yacu uyu mugoroba barashoje aba service this evening ariko ndongera kubibutsa yuko tujya kureba bene data I want to remind you to go to see the brothers who not come in the service that's a good time to have the fruits of our journey impamvu zishobora kuba nyinshi the problems can be or reasons can be many umuntu ashaka kukubwira ngo yashakishije ngo yaragishakisha kugira ngo arebe ko yabona imibereho ariko mu gihe cyashize iyi mibereho yabaga yanze when the way of surviving could be hard nibura wajyaga gushaka iyo umwuka even could go to noneho iyo umwuka eje kafaha niyo umubiri now the spiritual way of living can give you the fresh things aza tugende imbere azaringanye azaringanye